Nyanza, Kimihurura, nabuze umuntu mbonana nawe. Imyaka 30 yanjye. Telefone zose namaze. Mani, ngiye amafaranga, kubona amafaranga namaze. Tunga amafaranga nta mugore ntacyo bimaze. Se, nzabona umukobwa koko. Sinamagare umuntu ko twahuye. Se, nimero kompozi, ubuse nzabigenza nte koko? Ayé fa mi jì lẹ́nu. You dey use your Sha, nyine umuhanda wose niturukeza niturutse muri Kongo. Nabonye ukuntu umuhanda uteye n'amazi. Ko nazi umukunzi umunsi ntabwo. Cyane, ntabwo neza pe. Cyane. Nahise wowe uturuka muri karitsiye zino ahangaha. Nahise wowe amaye akanimero kawe nkakwereka ibyo twikoreye. Manzi mpa akanimero kawe. 078 30 30 74 74 93. Ariko sha wagira ngo bibere i Burayi. Amafaranga. Amafaranga ni akangahe? Amafate wenyine. Kureba uretse kwegeranya. Se wowe. Dore ngaya. Ntabwo. Sawa ubwo. Ndetse mubwire. Umuhamagaye gakeya. Aya nyine nzaba mfashe kwayo mafaranga. Icyo mfashe wa nabi. Cyakoza pe. Wabonye? Ahubwo se rero maze imyaka 37 narateretse abakobwa bavuga ati wowe reka reka ntibizavamo, ariko wowe ubwo nkubonye awe umutima ugiye gutera. Yego se. Oya, uretse kwiga amafaranga Oya. nayo twabaranye. Gute se? No uguza arabaye. Ayo namba se? Kugira amafaranga se twagu namba mani n'amafaranga tuziguze. None ubwo urumva wowe. Ya, ntugire. Nawe. Kende tw'abazungu. Ewe. Oya hano tubambane. Dore bagira gutya. We mufatanye ndewe kwa jina la Yesu kuba naturuka Iyo inyamagabe. turi twabasirimu nkatwe. Nese agafaranga kanje bagakenyera uragiwe. Oya, ahubwo kana kandi. Kije. Akakonyine. Ahubwo ahubwo kuri telefone. Oya. Kuri telefone. Aha ugiye kunkura akanimero. Nahise guhaye Ariko n'ikazi. ubu uri muri momo. Mbwira 0 7 kangahe? 8. So amazina yanjye yari amazina yawe. Rwose ubwize ukuri. Ndakujyana kwa mama. Yego. Nubwo tutarisha ariko Urarangiza n'akandi gafaranga. Akakonyine. ndaguha telefone. Nta kibazo byaragenda ngende tugende. Ubwo turababwira iki? Urabona ko nahuye n'ibisumizi bikanyambura ku muhanda. Nabo barega nabo bazi ko ibisumizi byateye muri uyu muhanda. Turahagera nababwira ko ndi iki. Wowe, nawe ntoye ikidomanje mu muhanda. Yego. Ntabwo cyanyereka mama wawe. Se wazamunyeretse wowe ukamubwira ati mama rero dore nguyu uwo nakunze. Nese turi kujya. Twagiye tugende tugende. Wese amafaranga yanjye urakajyanye. Ariko rero ntabwo ibi bihagije. Mani isaka aho hose mu ipantaro. Kwa jina la Yesu. Ese ukuntu yajyanshije? Oya. Ubwo se umaye. Do, Nta nakubeshye. kintu umaye. Nta n'igipesi nta n'umutoboye. Isakasake hose. Ni ukuri rwose yashize rero. Hose. Byose naguhaye. Naguye. Akamukeye ni akamukeye. Oya kama umubwira ko wagataye. Mwese. Yashije. Sinyu. Ese ukuntu wakunda nta kintu. Mbese ubwo urumva kujya nataha umuhanda njye nta nambaye ibirenge koko. Ibyo si bindeba. Ariko kazi ko. Kandi ndazijyana. Kazi ko. Bwira iwanjye ko bagukubye bakabikwa. Nzaguhamagara. Mwiriwe. Uzakorayo telefone. Wicked man, I feel black. Wicked. Jesus. Ngiye kureba ibyo ari byo. Ese baba mu isi yabo bonyine cyangwa Imana irarema. Dore nyashi, dore nyashi. Very wicked. Oh, c'est pas tous les jours. Ibintu by'ibanga. Reka nigendere n'ubwo iyo nta gahunda ufite. Wahunze? Ese ko udafite amafaranga? Ko udafite amafaranga wawe? Aga amafaranga ntibishaka. Ari hehe nyine urangwa? Ubundi dore mfite kaminuza yanjye. Nyine udafite ubwoba? Ko bafite da. Dore ndi ibyaki ndi ibyaki. Ese wabijyanye ntabwo bita bro. Mbese? Hirya yanjye ntabwo. Aki. Amafaranga, amafaranga. Nta mafaranga ufite. Yabatijwe. Tujye kumwereka. Amafaranga. Ntabwo bakeneye. Wagenda ukanayagamo ibiraha. Amafaranga yacu wakoresha. Abakobwa benshi. Abasore batagira amafaranga. Usanze nacyo cyabaye imbwa. Nyine turutse ku muhanda namuye n'igisuma umukobwa wambaye t-shirt igisuma Ndabazi sibaba babatyabyo bakugisimeti. Na yawe na sibo nubundi na narindi kuko ntabwo wamya kubiri ngo ngugire n'ubwenge ubuse inkweto donase ko mukanya mama guhamagara agasanga telefone ni umukobwa ifite ubundi byajyanye nawe yayijyanye ngo nawe yayijyanye ko noneho iri zishyano mama yabyahira none ubwo uzabwira ngo iki abo ku ishuri ko mama mbizi ko nta n'andi mafaranga yawe ndamubeshya ko nahuye n'ibisuma bikanjyana mu mukoki. Aha ndabivuga no mama faranga nabivuga kuko nawe wahaye umukobwa ari menshi uraba amafaranga nose do inkweto zizajya nina nagutumira muto yewe gusa nyine kandi nzigapfa ubwo ngubwo abakobwa b'ikigali ubwo ntabwo bazi kanigendesha wowe uzabona wagifoni ubundi. Agahungu rakarya ariko rero ibi ntabwo byari bihagije ariko nabi wabundi n'ibindi nk'ibi ntamubwira. Yego. Imana. Ah, bahuye n'akajamani rwose naza kumwambura imyenda amugirira Uzi impuhwe. ibintu bimbayeho muye n'akajama k'amafuta Ibaze kweri. Byose. Oya. Uzampaye make. Oya sha, oya. Byose uravuga ko ubikuye hehe? Nyine ndavuga ko nabitoye. Sha muye n'umuhungu. Mari nyine reka kugakuramo umupira nabagirira impuhwe. Wampaye mupasi. Urapase urayishaka? Ndayishaka cyane. Ubwo no nta kintu uzi, ubwo ngo mbese ubwo wahuye n'umuntu. Nahuye n'umuntu masenisa zonyine arizo afite mu mufuka, ni agatipe kinga bro. Yesu we, andika nomero basi uze kureba ko hari ikintu kimarira. Nose ndaza ku telefone yanjye naho nayisize, ntabwo nayisize. Uwo mutipe mara yankase mu gitondo twahuye, ewana umve ko na phone nayibagiwe. Ndabitsindiye ataha iwawe sinzi ko Byose. yabisobanurira. Mbese uwo muntu uri guhaye ni? Ni akajama nyine turahuye kumva karankunze koko. Ukunda byonyine? Byonyine ka twahuye kumva karankunze nyine, arababwira ati nereza nagiriye impuhwe, ati nta umupira w'umumaro. Cyangwa uhuye n'umutipe we kureba pe. Yego, nyine ihangane nta kundi. Cyane nakunda ibintu byose twahuye mu gitondo nta mafaranga agira. Yewe, ihangane nyine, komeza ugende igihe wahura n'undi wakuremera nyine, ihangane. Ntabwo. Ariko njyewe rero ndashaka kuzagusinzira utanga mu mutaka, urabona ko ibintu byari sawa gusinzira n'ibintu bisanzwe ni byiza, ariko ndashaka yuko umugabo wawe yaba afite imodoka, afite moto, mbega ari umuntu wiyubashye. Ntabwo ushaka ari hahandi tuzajya turahora tubafasha gusa. Gusa ntabwo ari kumbwira umukunzi wawe umugezeho. Umukunzi wanjye nta mafaranga. I don't want peace. I want problems always. Matowa, mana yanjye, ukazajya si wa wundi nzajya asanga ari kwiba no mu rugo. Amafaranga barakajyanye, telefone batujyanye, sinabwira mukecuru w'ikigo. Urukundo ntusenya uniba nkweto. N'igipesi sibanye. Urabona igipesi? Urabona nta mituweli. Mfashe umwanzuro. Ndivumira aha ngaha. Ibyo ni ibiri aha ngaha. Birandaba. Ubundi umuhungu witegura kurongora agomba kuba yarubatse nyine, mbega ibintu byose abyuka sinzi ushaka umuntu ufite amatabaro, ahubwo urumva rero Nta kigenda. Ntabwo wazajya uza muhira ukavuga ngo ubu ngo umugabo ngo yankubise, ngo yanyohereje ngo kurenga amafaranga n'iki n'iki. Mbega cyane. Kiriya ni igisazi. Ntabwo ushakaga bose boga, ntabwo ushakaga. Cyane. Ni cyane byihuse. Kasongo, yeah. Oya, musanga ahangaha. Mombali nanga. Turebe ibyari. Kasongo, mbona wewe. Reka mureke. Song. Nyine ni urukundo byari bitonze. Wambaye ibirenge se ubundi urabaye? Afanye kabisa imvune. Umeze neza cyane, neza wasize. Ahubwo ubonye umukobwa muri kumwe numva nakwiyenda akazi. Yongeye ari mu mukungu. Ahubwo yihagarima kuri umukobwa. Ariko nagiye si uwa mbere twahuye kare, udukweto twanjye, udufaranga twanjye, umwana nta n'ipesi. Urumva utari indaya. Bahuriye ku muhanda ndi kwigira ku ibarabara ngiye kwizana bantu mu nkoko. Asema ubwo mbere ubundi muri wahangaha. Yaba ariko agiye gushira agiye hakurya. Sister ndeba. Mbe namwe muzabona ibyo muhanura. Ese wa mwana we ugiye kunangira ku muhanda? Emwe ko mvagira ukiriza muri wese. None se nkora muri bode none bazi Ora muri gose. Uba harimo ivunja ringana n'uwo mutwe wawe. Ugiye gukira. Niyo mpamvu uba wapfutse. Uba wambaye iryiza hano ritacitse. Nyine hari igihe nuza kizamuka ngo none se wa mwana we udo phone barayitwaye, agafaranga k'umukecuru bagatwaye, umunyu nawe. Nta mfite ngo mbanze ngo bandurira. Izina rya Yesu nyine. Garuka hano, uri kujya. Hariya ngo urashaka ni. Avese. Ndamujyana. Kasongo, ndetse n'urushaka urujya mu nzu. Igiciro se njye urabona? Kasongo, mbona wewe. Uramwemera? Songa libala. Oh, yeah. Kasongo, mbona wewe. Mbona Bureka, bureka, bureka. Mobali nanga. Aho se babizi. Ntabwo nyundo njye nkubitira. Garuka se, garuka.